Urongera ucike. Nagucitse ryari? Urongera ucike. Nagucitse ryari? Bose wongeye uvuyeho gato bibwira. Akagorye gusa duhura ukanyiba warangiza ngo njye narakwibye ko wari uri kumwe na mpereza telefone yanjye n'amafaranga yanjye. Telefone yawe nayo mpereza telefone yanjye. Ibyo hano kwanza. Ibyo wabibaza wa undi. Iyi telefone ntabwo ari iyanjye. Mpa n'amafaranga wabijyana. Ngaza n'abagabo bari. Mpa n'amafaranga wabijyana. N'abagabo bari bahari bemeza. Ndahamagara polisi. Yihamagare. Uzane na wa muntu wari uri kugusaba. Polisi. Umuntu wari uri kugira ute? Wari uri kugusaba. Ansaba niba yaransabye abonye ajyanye. Ndigendera. Hanyuma uranyiba. Ntabwo nakwibye. Niza telefone boss wagiye. Mpamagare kuri polisi. Patron na telefone. Uraba amafaranga yanjye cyangwa? Nangahe? Yari 15,000. Nta mafaranga nigeze ntwara. Ntacyo. Boss wanjye katujyana iyi telefone. Ntabwo mwajyana na telefone hataje ubuyobozi, ntabwo bibaho. Ntabwo bibaho. Urandeka. Nanjye ndafata ko nawe. Urandeka nigende. Urandeka nigende. Ntabwo wagenda hataje ubuyobozi. Rata boss. Aka gakobwa karaneze. Karangije kune. Kanyiba telefone, kanyiba n'15,000. Uri kumva ndangije mpagaritse moto mbura umuntu. Mbuze umuntu ndavuga ni wowe ntagende ariko tuzahura nawe. Uwari uzi ko tutazahura. Hari umuntu uri kumusaba. Ubu turahura. Anyereza ku kazi muteze. Anyereza ku kazi. Nukuranye. Ibyo basigayemo ntabyo nzi. Cyangwa uwo muntu wamusabaga yari shuri. Iby'ubushumi ntubimbwire icya mbere. Yanyibye telefone ndayifashe n'amafaranga. Ikimenyetso kigaragaza ko ari yawe ni telefone ari yawe. Bose icara twigendere. Ntabwo mwayijyana. Wanditse nkigendera. Nanjye ko ntacyo. Wanditse nkigendera. Muzana ubuyobozi. Wanditse nkigendera. Muzana ubuyobozi bugaragaza. Kandi ni mwebwe nimwe mwananiranye muri uyu mujyi. Yewe ndakurega ahubwo reka. Yewe ndebesha ibyo. Ndayikora. Unabare we ayowe. Ayo. Wesha. Wabaye kimwe? Wabaye iki wowe? Mwe n'ibisambo birankubita byari binshi. Uri kumuri murababara. Umugongo mu nda bankubise mu menyo ba. Inogi byazitsize. Bazimenye. Bazimenye. Ai wacu we. Moto n'umutiro tujyana. Atsa moto. Chata moto. Bagufashe. Bavunye n'amaguru. Iwacu. Naho komera se komera tugeze kwa muganga. Ngo komera tugeze kwa muganga. Nkoreye ibiki mwana we. Kwicara neza. Bose bamufashe. Namufashe. Kwicara biri kwanga bankubise umugeri ku kibuno niko. Bose ngaho urira tugere kwa muganga. Ihangane nyine tugende kwa muganga. Ihangane. Reba amaraso dada. Nyine ihangane tugende kwa muganga. Bose uramufashe. Yewe ndaje ndimo ndaza ndi kwihuta hari uko nazindukiyemo nakererewe. Amazi naramukaye. Amazi uracyatinya amazi. Amazi aje wariye ariko. Aho wamuganye aricyo byaba iyo wariye ushimuta urubaraza. Agacha buriya mwe bite basha. Bite. Nikosha. Nagara kukuvugisha. Bite. Akoreka mukwiye. None. Haguruka nkubwire. Udutuma nkana. Nyamagana kandi. Njye ntabwo ushaka kuganira nanjye. Nta kibazo uhiba wigendeye. Naho mpande reba hano. Reba hano. Reba hano. Reba. Haguruka kwanza. Ndakubonye. Igendere ndakubonye. Uri kubona ni ahantu. Ariko bakuzi he bakuze witwa waririmbye. Ariko ndi kubona watebeje wagira ngo ni gitifu wina. Reba hano, reba hano. Uri gitifu nta hantu. Ariko bakuze ni muri gitifu subu. Ntabwo bakinira ko uracisha make ndi kubona yarakaye. Haguruka wagicucu. Mwana nari narakubwiye we. Yewe data we. Haguruka. Reka Mana yanjye. Bose kubaha, bose kubaha, bose kubaha, bose kubaha. Mwana wanjye shana nari narakubwiye we. Bose kubaha. Noherereza imodoka ebyiri n'amapingu. Ariko imodoka.